Ndashimira buri muntu wese uri kugenda ukurikira ibiganiro turi kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu. Ngira ngo nkuko nawe uri kugenda ubireba ni ubukwe bwiza cyane, ni ubukwe buri kugenda bushimisha abantu benshi bagiye batandukanye ku mbuga nkoranyambaga. Nkuko nawe uri kugenda ubireba ni abasitari benshi bagiye batandukanye, ni ingeri nyinshi zigiye zitandukanye. Ngira ngo uri kugenda ubabona uwitwa Shakira, abitwa Baisha, ngira ngo muri umuntu muragenda mumureba. Ngira ngo n'abasitari benshi tugenda ngarukaho bagiye bagaragara muri buno bukwe bwa Miki na Aga Promota. Ni ubukwe bwashowemo amafaranga menshi cyane yo ku rwego rwo hejuru. Ngira ngo nayo turi buze kugenda tuyagarukaho. Nabonye ibitangazamakuru byinshi biri kugenda byibanda kuri iyi nkuru cyangwa se kuri bino birori bya Miki na Aga Promota. Ngira ngo kano kanya tuvugana basohoye n'indirimbo nziza cyane yitwa Forever. Ni indirimbo iri kugenda igarukwaho n'ibitangazamakuru byinshi bigiye bitandukanye. Urabona ko n'abantu benshi cyane bagiye bitabira ubukwe bwa Miki na Aga Promota. Urabona ko ni ibyishimo kuri bose. Inshuti za Miki, umugore wa Yamano nawe yahagaragaye, muri kugenda mumureba ku mashusho agiye atandukanye. Ngira ngo umusaza Miki mwamubonye neka amuzanye. Ngira ngo n'amakuru menshi cyane witwa Aga Promota we yahageze kare cyane, ari kumwe na pare we rwose ukora kuri BTN TV. Ngira ngo uriya n'umunyamakuru ukomeye cyane ukora kuri BTN TV witwa Eric Teke. Ngira ngo muramuzi cyane, amaze igihe kirekire muri showbiz nyarwanda kandi kuko urumva ko umuteteyina ukomeye cyane ku rwego rwo hejuru. Rero icyo ngira ngo tugende tugarukaho ni abantu bagiye batumirwa mu bukwe n'abatigeze bahagera, cyane cyane uwitwa Capitaine Regis. Uwitwa Capitaine Regis we yaratumiwe ariko ntigeze yitabira ubukwe. Urumva ko ni ibintu bigaragara ko uwitwa Miki n'uwitwa Regis bagifitanye ikibazo, kuko bavugaga ko ikibazo cyabo cyarangiye, ariko kugeza na n'ubu ntabwo ikibazo cyabo cyari cyarangira. Ntabwo yigeze yitabira buno bukwe bwa Miki na Aga Promota. Urumva ko nyine ni ikibazo kirekire cyagiye gikurura amatiku muri showbiz. Ngira ngo namwe mwagiye mubikurikira murabibona. Uwitwa Aga Promota n'uwitwa Miki bagiye biha uwitwa Regis. Urumva ko nyine byatumye batanazana mu bukwe bwabo. Ndagenda ngaruka kuri abasitari benshi bagiye batandukanye bagiye bitabira ubukwe bwabo. Ngira ngo natararenga hano ndagira ngo hari amakuru maze gusoma ku Gihe, byanditswe n'igitangazamakuru Igihe, bivugwa ko ubu bukwe bwashowe miliyoni 32 z'amanyarwanda. Niko biri kugenda nyine byandikwa n'ibitangazamakuru byano mu Rwanda, cyane cyane ku Gihe. Ngira ngo njye nkimara kubona ano mafaranga yashowe muri buno bukwe, nahise mvuga ko ari ubukwe bushobora kuza kuba buryoshye cyane cyane kandi bukomeye cyane. Urumva ko ni ubukwe bahaye agaciro, ni ubukwe bahaye buri kimwe cyose kugira ngo nyine ubukwe buze kuba bwiza. Ariko abantu benshi bagiye bibaza ko mama wa Miki arahari, bimeze bite ko hakora ubukwe mama wa Dahari afunze, nabyo kumva ntabwo ari ibintu bimeze neza cyangwa abantu ntabwo bayifashe neza. Ariko ngira ngo uwitwa mama wa Miki, ngira ngo yabiganire na Miki mbere yuko baza gukora ubukwe. Aramuga ati mwana wanjye genda ukora ubukwe, kuko urumva
akata imyaka 7, amaze gukora imyaka igera muri 3, asigaye indi 3, ari kuvuga ngo ntabwo wazanegereza igihe nzarekurwa waba uri kugenda usaza, ahubwo icyo nakora ni ukukureka ugakora ubukwe, icyo mpfa nuko muzajya munyitaho. Ayo rero ni amakuru yagiye acaracara muri industry nyarwanda. Uri kugenda nawe ubibona, ngira ngo ubukwe nanjye bwanshimishije cyane ku rwego rwo hejuru. Ubukwe bwagiye bushimisha abantu benshi bagiye batandukanye, haba ari uwangamike cyangwa se umukunda. Ngira ngo hari bamwe bifuzaga ko ubukwe butaba, ariko Imana yabigenjeje neza, buno bukwe buza kugenda buba neza kandi bunakunzwe. N'ubukwe rero bwabereye hariya ku Gisozi Romantic Garden. Ngira ngo abantu muzi ku Gisozi b'Abanyakigali murahazi cyane, ni ahantu heza cyane, hakodeshwa itete ryaho rikodeshwa miliyoni 4. Ngira ngo murumva ko ni ahantu heza cyane kandi ni ahantu hiyubakiye. Ngira ngo ni naho Vestina nawe yakoreye ubukwe, urumva ko ni ahantu heza cyane. Ngira ngo nataratinda cyane hano muri buno bukwe bwa Mike nabonyemo uwitwa Murungi Sabine ku gashati, ku gakoti keza cyane, ndetse n'inyogosho nziza. Ni ibintu byagiye bigaragara ko uwitwa Murungi Sabine nyine ari umwana mwiza, nyine ubona ko ari umusore ukiri ufite amafaranga. Nawe yagiye agaragara muri buno bukwe bwa Mike na agapromota. Ngiye kugenda garuka kwa sitari bagiye bagaruka mu bukwe, harimo cyane cyane uwitwa Aisha Inyindi, nawe urimo uragenda umureba ku mashusho ko nawe yari yitabiriye mu bukwe bwa mugenzi we w'inshuti bakinana. Ngira ngo urimo uragenda ubabona bose ko bagiye bitabira. Aisha yagiye avuga amagambo akomeye ko uwitwa Mike ari umugisha kuza muri industry nyarwanda, yazanyemo ikintu kinini kandi akagenda yongera abafani benshi bakagenda bishimira industry nyarwanda. Kuba industry nyarwanda yagenda itera imbere, cyane cyane sinema nyarwanda, urumva ko ni ibintu byiza cyane. Yagenda ngaruka kuri uwitwa umugore wa Yamano, ngira ngo nawe urimo uragenda umureba ku mashusho ngo inyuma yegeranye n'uwitwa Peri ukina muri Kiramani Paya. Ngira ngo Yamano we nanamubonye yibereye kuri live ya TikTok, ntabwo yigeze yitabira buno bukwe, ahubwo icyo yakoze ni ukohereza umugore we, kuko n'ubundi baracyabana. Nubwo byaje kuvuga ko uwitwa Yamano yatandukanye n'umugore we, ariko ntabwo ari byo. Uwitwa Yamano asigaye mu rugo yohereza madamu, kuko ni inshuti cyane na Mike. Urumva ko bitewe n'ibintu byagiye bivugwa kuri Yamano, ntabwo ari byiza kuba yaza hano kwigaragaza cyane. Ariko abantu benshi bagenda bavuga ko umugore wa Yamano icyo ntacyo bimubwiye kuba yaza mu bantu benshi nk'aba ngaba, kuba biriya bintu barabibonye ngakora biriya bitsina ngabitamira, ntabwo abyitayeho. Ubwo icyo yitayeho ni inshuti ye yaje gushyigikira. Ndagenda mbabwira umwe ku wundi, ngira ngo murimo muragenda mubona ko Mike nawe bamuzanye. Ni ibyishimo cyane uburyo baje bamufite bishimye bananezerewe. Ni ibintu byagiye bishimisha abantu benshi bagiye batandukanye. Mama Sava mwamubonye, uyu ni mukuru wa Mike, uyu nguyu ufite uturahure, ngira ngo muramuzi cyane nubwo atajya mugaragaza ku mbuga nkoranyambaga. Umugore wa Kiramani arahari, Shemusa nguyu nawe yarahari, Divine w'umubyeyi na Shakira. Uri kugenda ubabona ko nabo bagiye bitabira ibirori bigiye bitandukanye. Mbese nyine n'abasitari benshi cyane bagiye batandukanye bagiye bitabira bino birori. Uramubona Aisha mu byishimo byinshi cyane, uwitwa Nyambo Jessica, nubwo uwitwa Titi Brown atigeze agaragara muri bino birori, ariko ntibyabujije uwitwa Nyambo kuba yakitabira ibirori by'umushuti we. Mike yagiye anafasha cyane mu buryo bw'imibereho, no kugira ngo uwitwa Mike agenda agaragara ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo abantu babe bagenda banamukunda. Nababwiye ngo ubukwe burimo ibyishimo, umunezero, buri kimwe cyose. Nabonye uwitwa Mike azanywe n'umukobwa mwiza cyane n'umusore, ngira ngo ariko uyu ntabwo ari musaza we, nyine n'undi wo muri famille, kuko uwitwa Mike ni abasaza bagira abafite ni batoya bavukana kuri mama wabo gusa, kuko murabizi ko Mike papa we yitabye Imana akiri umwana cyane. Ngira ngo tunamwifuriza iruhuko ridashira, kuko urumva ko ni ibintu biba bitoroshye kubura umubyeyi ukiri mutoya. Urumva ko ni ibintu biba bikomeye. Nanjye nyine nukomeze kuba narabuze papa ndi mutoya, ariko tugomba nyine kwihanganisha twese, urumva turi kimwe. Ngira ngo njye nababwiye ngo banyarwandakazi, wowe uri kugenda ukurikira ibiganiro bya Kigali City TV, ukande subscribe kugira ngo mbaye update kuri update na makuru na make ari buze kugenda abacika. Ngiye icyo ndi bubakore kugenda bakusanyiriza ibiri kubera muri buno bukwe bwa Mike bwari kubera ku Gisozi muri Romantic Garden. Ngira ngo ni ahantu heza cyane haberewe gukorerwa ubukwe. Ngira ngo nawe wifuza gukora ubukwe uzabahamagare, bazagufasha gukora ubukwe bwiza cyane kandi bunezeza famille. Ngiye hano hari n'undi nagiye mbonamo uwitwa Jojo, muramuzi cyane nawe. Uyu nguyu ufitanye ikibazo n'abakinnyi ba filimi Rufotsi, na muri kugeramo umubona. Mama Sava ni ibyishimo n'umunezero, baje gushyigikira inshuti yabo. Urabona ko nyine byagiye bishimisha abantu benshi cyane bagiye batandukanye. Ngira ngo mwagiye murabona ko uwitwa agapromota mu myitero mwiza cyane yaje akeye. Urabona ko ni ibintu byagiye bishimisha abantu benshi bagiye batandukanye ku mbuga nkoranyambaga. Nabonye n'uwitwa Kenisa yagiye agaruka kuri buno bukwe bwa Mike avuga ko nyine
cyane, ni umukobwa wirwanyeho kandi aze kugira ubukwe bwiza. Ngira ngo abenshi bagiye banabyibaza bavuga ko uwitwa Miki ni intwari kuba yarahuye n'uwitwa Agapura umutaka muhindura akamukura mu kazi k'ubuhoste mu kabari akaba yamuzana mu murongo muzima agakora ibintu byiza akaba yagenda anakundwa n'abanyarwanda. Ni ibintu byiza cyane byagiye bishimisha abantu benshi cyane bagiye batandukanye. Ngiye reka mbashimire wari uri kubagezaho ikiganiro, ndakomeza no kubakurikiranira amakuru agiye atandukanye, ntihagire aho mujya, kanda subscribe kugira ngo dukomeze kubana. Ciao ciao, reka mbashakire n'andi makuru, ndabakunda cyane.